Shalom shalom bene data noheri nziza ndetse n'umwaka mushya muhire tumaze igihe dusoma bibiliya none ndi kubona ko tugeze ku mpera z'umwaka turi gusoza tugeze mu gitabo cy'ibyahishuwe birashoboka ko hari aho waba waracikanywe ariko ntabwo dushoje gusoma bibiliya ahubwo tuzajya dukomeza uko Uwiteka azajya agenda adushoboza ndashimana rero impaye aka kanya ko kugira ngo nongere partage ku magambo twasomye uyu munsi twasomye mu byahishuwe kuva ku bice 10 kugeza ku gice cya 14 hari amagambo yamfashije cyane ari mu byahishuwe ibice 12 uhereye ku murongo wa 10 kugeza ku 12 niho tugiye gusoma haranditse ngo numva ijwi rirenga rivugira mu ijuru riti none hagakiza karasohoye gasohoranye n'ubushobozi n'ubwami bw'Imana yacu n'ubutware bwa Kristo wayo kuko umurezi wa bene data ajugunywe hasi wahoraga abarega ku manywa na nijoro imbere y'Imana yacu Imana ishimwe cyane ngo umurezi wa bene data yajugunywe hasi yahoraga turega ku manywa na nijoro ariko ngo Imana ishimwe ko yajugunywe niko ijambo ryayo ritubwiye ku murongo wa 11 ngo nabo bamunesheshe amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo ntibakunda amagara yabo ntibanga no gupfa murongo wa 12 nawo uyu munsi wo kuzirikana ngo nuko rero wajuruwe namwe abaririmo nimwishime naho wowe wasiwe nawe wanyanja we mugushije ishyano kuko Satani yabamanukiye afite umujinya mwinshi azi yuko afite igihe gito Imana idufashe cyane dusurinye kuraka duca akarongo kuri iri jambo rivuga ngo azi yuko afite igihe gito Satani we n'abadayimoni n'abambari be bazi ko bafite igihe gito nta gihe basigaje kuri iyi si na niyo mpamvu Satani n'abamukorera bose bona ko muri iki gihe bo barakorana n'imbaraga usibye abana b'Imana twebwe dusa n'abasinziriye nitwe twibwira ko hakiri igihe cyo gukora hakiri igihe cyo kwihana nzaba nihana nzaba nkizwa nzaba ntunganya ibi ariko nta gihe gihari Satani n'abadayimoni barabizi ko basigaje igihe gito niyo mpamvu bo barayobza uko bashoboye abapfumu barakorana umwete abarozi barakorana umwete ngo baroga bo baroga abanyamagambo yaraye atasebeje mugenzi we yumva ntibikunda ababi bararusha gukora ibi kandi barabikorana umwete ariko nawe mwana w'intama mwana w'Imana unyumva uyu mwanya wagakwiye kumenya yuko nta gihe dusigaje igihe ntacyo igihe ni gito ugira ubuntu abugire vuba vuba uwitanga ku murimo w'Imana niyitange n'umwete uwiriza ubusa nakorana umwete kwiriza ubusa usengera itorero n'usengera bene data nabikorana umwete bikorana umwete vuba vuba ibyo wumva byose umutima ukubwira gukora byiza bikore nkaho nta gihe gisigaye bikore nkaho uri gutanguranwa niba umutima ukubwira kwitanga itange nkaho utanguranwa niba umutima ukubwira gukorera ibyiza umuntu runaka bikore nkaho uri gutanguranwa uvuga ngo nta gihe gisigaye igihe cyarangiye igihe ni gito kuko umurezi wacu Satani we azi ko nta gihe asigaje ava mu ijuru rero yaje akubita agatoki ku kandi avuga ngo nubwo yaturegaga mu ijuru ariko yamanutse afite umujinya mwinshi azi ko aje kuyobya benshi yica benshi akanayobya benshi mu byahishuwe ibice 13 ku murongo wa 13 no ku wa 14 reka tuhasome twumve nanone ibihari nabyo byamfashije haravuga ngo kandi ikora iyo ngo ni ya nyamaswa iyo nyamaswa ngo ikora ibimenyetso bikomeye imanura umuriro uva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu iyobesha abari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya ya nyamaswa ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari ikomerekejwe n'inkota
ikabaho imana idufashe ariko aho nshaka guca karongo cyane cyane kwamfasizinga naha ngo imanura umuriro uva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu iyobesha bari mu isi ibimenyetso yahawe gukora iyo bavuga inyamaswa ntabwo ari inyamaswa comtel ahubwo ni umuntu inyamaswa ishushanya umuntu hariho aba satani afite abantu biwe ari gutegura muri iki gihe muri iki gihe tugezemo cyangwa se igihe kije igihe kizaza bagakora ibimenyetso n'ibitangaza ariko mu by'ukuri atari abantu baturutse mu bushake bw'Imana ahubwo ari abantu bitirirwa ab'Imana bakora ibimenyetso n'ibitangaza ndetse bakamba banamanura umuriro ukava mu ijuru umuriro ukabava mu ijuru ngo bagakora ibimenyetso n'ibitangaza kugira ngo niba bishoboka ngo na zimwe mu ntore z'Imana ziyobe zikurikize izo nyigisho z'ubuyobe muri iyi minsi muri kubibona bene data hariho inyigisho z'ubuyobe nyinshi hariho abahanuzi b'ibinyoma benshi baza ndetse bakakubwira n'ibyo wakoze n'ibyo wonse n'ibyahehe ariko ijambo ry'Imana ratubwira ngo abo ngabo kubatandukanya n'ab'ukuri n'ukurebera gusa ku mbuto bera nta kindi kizakumenyesha yuko uyu muntu ari umusataniste cyangwa yatari we usibye kureba ku mbuto kuko ijambo ry'Imana ratubwira ngo niba ifari yera nirobe n'iribi ryera ntabwo wambwira ngo ni umwuka w'Imana uri kugukoresha kandi uri umwicanyi uri umurozi uri umusambanyi ugambanira abandi ubeshyera abandi ariko wanazi ko ufite za mpano zikomeye zikora ibitangaza zizura abapfuye zikiza abarwayi ngo mvuge ngo zivuye ku Mana kuko na shitani izo ngizi arazifite icyo shitani adatanga ni ugukiranuka ni ukwera imbuto byo ntabyo agira ariko impano z'ibitangaza no kumanura isi n'imvura n'ibiki byose ibyo byarabifite ntituyobeshwe nabyo ntidutangazwe nabyo ntiduterwe ubwoba n'ababikora kuko ibyera byose samata kandi ni isukari umuntu ashobora kwibeshya ko ari umunyu isukari n'umunyu byose ni umweru ariko dukeneye don de discernement dukeneye ubwenge bw'Imana muri iki gihe kugira ngo tubashe kumenya impano z'ukuri n'izitari ukuri iby'ukuri duhanurirwa ibiva ku Mana ibyera n'ibitejejwe n'ibihe biradusaba gusengana umwete no gushakisha gukiranuka n'umwete wacu wose Imana ibahe umugisha reka dusoreze ku magambo ari mu byahishuye ibice 14 ku murongo wa 13 turasimbuka dusome n'uwa 15 15 haranditswe ngo numva ijwi rivugira mu ijuru ririmbwira riti andika utuhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu umwuka nawe aravuga ati ye ngo baruhuke imihate yabo kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye Imana ishimwe aya magambo twese turayazi mu by'ukuri hahirwa abapfa bapfira mu mwami muri iki gihe abantu benshi bari gutaha bari gukurwa mu mubiri ariko kubakijijwe n'ibyishimo kubadakijijwe n'agahinda no muborogo mureke dushakane umwete agakiza k'Imana isumba byose dukizwe kuko gupfa k'umukiranutsi ni inyungu nyinshi ariko gupfa ku muntu utarakira Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza we ni igihombo cyinshi cyane ku murongo wa 15 haranditse ngo marayika wundi ava mu rusengero arangurura ijwi rirenga abwira uwicaye kuri icyo gicu ati ahuramo umuhoro wawe usarure kuko isarura risohoye kandi bisarurwa byo mu isi byeze cyane no kuwicaye ku gicu yahura umuhoro we mu isi isi irasarurwa Imana idufashe isi iri hafi gusarurwa Kristo Yesu ndetse n'abamarayika bariteguye kuza gusarura ibisarurwa Bibiliya iratubwira ngo nuko amasaka yeze ngo ahunikwe mu kigega cyiza ariko amasaka mabi urukungu n'ibindi byose ngo bijugunywe mu muriro w'iteka Imana idufashe nta kindi bisobanuye ni ukuvuga ngo abakiranutsi w'Uwiteka igihe kirageze bariteguye nabo bari gukorana umwete bavuga ngo tugeze mu gihe cya nyuma nta gihe gisigaye Yesu wacu ari bugufi bwo kuza kudusarura ari bugufi bwo kuza kutumara umubabaro reka ngo tumaranisha umubabaro kubwira nayo magambo ko Kristo wacu ari bugufi abababaye mwihangane abarushye abafite ibibazo bitandukanye mwihangane
Kristo wacu Yesu ari bugufi bwo kuza kudusarura, ariko kutarakizwa, kutarakira Yesu nk'umwami n'umukiza we, iki nicyo gihe cyo gukirizwamo, iki nicyo gihe cyo kwemererwamo, kugira ngo nawe ubwo Kristo aje gusarura uzabone ubugingo buhoraho. Kuwasuye inyuma n'uwaguye, iki ni igihe cyo kubyuka, umuntu akava mu ntege nke, ahubwo umuntu agashaka uwiteka bigishoboka ko abonwa, kugira ngo ubwo Kristo agiye kuza gusarura natwe tuzahunikwe, nawe uzahunikwe mu kigega cyiza, uzaba uri amasaka meza atari urukungu rwo kujugunywa mu muriro. Imana ibahe umugisha rero, ndabakunda mwese, mwese mugire ibihe byiza, mukomeze kuryoherwa na Noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Ndabakunda, bye bye.